Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe ndabasuje mwese abari mu nzu y'Imana n'abazimana nyuma mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha ijambo ry'Imana tugiye kumva nagira maze kumfasha mu mwanya ryafashije cyane reka mwe dusome mwumve ngo mwa mukumbi muto mwe ntimutinye kuko so yishimira kubaha ubwami ni ijambo riboneka muri Luka igice cya 12 umurongo wa 32 aya magambo yafashije cyane numvise mpaka kuyababwira kugira ngo namwe bafashe reka dusenge Imana mu izina rya Yesu urakoze mwami Yesu kubwira ijambo ni ijambo ubwe wivugiye ubwira ubwoko bwawe none uyu munsi ushimye ko turyumva natwe nk'ubwoko bwawe n'ubundi ngwino rero wigishe ibintu bisobanure kandi buri wese ubyumva mwami Yesu rifashe ubugingo bwe mu izina rya Yesu amen aya magambo ni amagambo atari menshi ni amagambo kandi yavuzwe na Yesu ngo nuko mwa mukumbi muto mwe ntimutinye kuko so yishimira kubaha ubwami aya magambo na magambo make ariko uburyo Imana yansobanuriyemo numvise agiye kufasha ubugingo bwacu twese nanjye ndimo Yesu abwira aba bantu nkuko biboneka aravuga ko ari umukumbi mutoya byerekana ko kuko batari abantu benshi umukumbi muto rero Yesu yavugaga kuri we ufite agaciro kanini cyane kuba ari umukumbi mutoya ibyo si ikibazo kuko ikigaragara ko atari ikibazo ni uko ari kubaha agaciro gakomeye cyane kandi akavuga yuko mu by'ukuri so wo mu ijuru yishimira guha uwo mukumbi muto ubwami muri iki gihe Yesu yarimo hariya cyari igihe mu by'ukuri Yesu kandi n'ubundi ko bimeze Yesu yari umushumba cyangwa se yari umwungeri cyangwa se umushumba noneho abamukurikiye abamuyobotse niwe hano yitaga umukumbi muto ni ijambo ryiza cyane nta kintu cyiza nko kuba uri umukumbi uri umwe mu bagize umukumbi mutoya ariko Yesu ari we mwungeri Yesu ashimwe ni ijambo ryiza cyane ni ijambo ryerekana yuko nubwo umukumbi ari muto bwose ariko umwungeri akaba ari Yesu ibintu biruzuye ibintu ni byiza nta kintu kibuzemo kuko Yesu ari we mwungeri Yesu ari we mushumba Yesu ari we ushumbye uwo mukumbi mutoya uwo Yesu yita mutoya ni ijambo ryiza cyane rishimishije ushatse kuryumva neza wakumva uburyohe bwacyo hari muri kiriya gihugu cy'i Yudaya cyangwa se muri kiriya gace k'i Yudaya byari ibintu bimenyerewe ko umurimo wakundaga kwigaragaza aho ngaho cyane i Yudaya wari umurimo wo kuba abashumba hari ubworozi ku buryo mbese kuvuga umukumbi cyangwa se umukumbi mutoya cyangwa se kuvuga intama
byari ibintu umuntu ahita yumva cyane kuko abantu benshi icyo gihe barabashumba barabungiri kuko umurimo wari wiganje cyane aho ngaho wari umurimo wo gushumba wo kuba umushumba w'imikumbi none Yesu we arimo kwigisha ubundi Yesu yakunda kwigisha ahereye ku bintu bimukikije aho ngaho ahereye ku bintu bimwegereye aho uzi ko akunda kuvuga ati mwitegereze izi ndabyo mwitegereze igikona burya yabaga kibonye Yesu yigishaga ahereye ku bintu biri hafi ye yari umwigisha mwiza yaze kwigisha none aravuga ati rero mwa mukumbi muto mwe ntimutinye kuko so yishimira kubaha ubwami utiriwe ujya kure ushingiye ku byo maze kuvuga nibyerekana ko Yesu yari kumwe n'abantu bakeya aho ngaho bemeye kumukurikira ahera kuri abo ngabo ntiyatanga ingero z'ibintu bya kure cyane aba ati mwa mukumbi muto mwe avuga abo ngabo nyine bamwicaye iruhande bari hafi ye yatanga ingero zihita zumvikana ku buryo kwigisha kwa Yesu wasanga ari ukwigisha kuri mu bwenge kandi butagoye kugira ngo umuntu abe yabyumva mu gihe afite amatwi yo gushaka kumva muri iki gihe cy'igihe cyo mu Yudaya aho ngaho bari bazi akamaro k'umushumba umushumba ni umuntu wabaga ari hamwe n'intama ze n'umukumbi we umushumba yabaga ari hafi y'umukumbi we ntabwo umushumba yasigaga intama ze ntabwo umushumba yasigaga umukumbi we ngo ajye kure y'umukumbi umushumba yabaga ari hafi y'umukumbi umushumba kandi yabaga ari umuntu witeguye no kuba yarwana arwanira umukumbi we nubwo kuba umushumba ntibyabaga bihagije ahubwo umushumba yabaga ari umuntu witeguye kuba yahangana no kurwana n'ibyaza guhungabanya umutekano w'umukumbi bityo rero umukumbi wabaga uri comfortable wabaga wishimiye kumukumbi kubera yuko umushumba cyangwa se umwungeri yabaga ari hafi y'umukumbi kandi yiteguye kuba yahangana n'ikintu cyose cyaza guhungabanya cyangwa se no kwica umukumbi umwungeri kandi cyangwa se umushumba yabaga ari umuntu umenya ubukene bw'intama no kuzishakira ibyazitunga no kuzishakira imibereho myiza no kuzishakira ikintu cyose cyafasha kugira ngo umukumbi ugubwe neza zari inshingano z'umushumba zari inshingano z'umwungeri kumenya no kugenzura no kureba ikintu cyaba gikenewe cyose kugira ngo umukumbi ugubwe neza ikindi cyarangaga umushumba cyangwa se umwungeri kumukumbi we ni uko umwungeri yajyanaga cyangwa se yayoboraga umukumbi mu cyuri cy'ubwatsi bubisi ubwatsi bwiza umukumbi ukeneye ndetse uretse n'igihe cyane cy'ubwatsi bubisi umushumba yagomba kuyobora umukumbi ku mazi adasuma amazi adatera ubwoba amazi adakanga umukumbi amazi adabitagura ngo ahitane ibintu akanga umukumbi amazi adasuma n'amazi adahungabanya umutekano adatera ubwoba umukumbi nibyo David yavuze ngo anyobora
mucyanze ubwatsi bubisi anjyana hafi iruhande rw'amazi adasuma umwungeri mwiza uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena ugenda rero ntibiyavugaga urebye mu by'ukuri hari ahantu hari menyerewe nyine ko haba abashumba n'abungeri nyine bakoreye ibi byose ndi kuvuga noneho muri iki gihe cya Yesu rero Yesu avuga ngo mwamukumbi muto mwe ni nko kubibutsa ngo mwishimire ko muri kumwe n'umwungeri wanyu ari jyewe Yesu nyine mwamukumbi muto mwe urumva ko ntabwo ari kuvuga umukumbi mutoya hatari umwungeri kandi nta mwungeri wundi aho ngaho uruhari nyine wagomba no kuba ariho wundi wari kubaho uretse Yesu ubwo Yesu avuga aya magambo yaraze icyo avuga yaba ati mwamukumbi muto mwe yashakaga kugira ngo nijye mwungeri wanyu ariko byari ibintu biboneka ko Yesu nyine ari we mwungeri uwo mukumbi mutoya yavugaga aho ngaho umukumbi muto rero Yesu yashaka kuvuga nyine ko abantu bari kumwe nawe atari benshi ntabwo bari benshi niyo mpamvu yavuze ngo mwamukumbi muto mwe wari umukumbi w'abantu bakeya mu by'ukuri koko abayikurikiye Yesu bari bake mu gihe abavugaga ko bamukunda bari benshi abantu bavuga ko bakunda Yesu bari benshi cyane ariko bamukurikiye bari bake cyane n'ubu ngubu abantu bavuga ko ari abakristo ni benshi cyane ariko abakristo nyakuri ni bake cyane none Yesu akavuga ati rero mwamukumbi muto mwe ntimutinye kuko so yishimira kubaha ubwami Yesu avuga ngo ntimutinye kuko iso cyangwa se Imana ari inshuti yanyu azabaha ibyo mukeneye byose kandi ari kubasezeranya Yesu avuga ngo ndi kubasezeranya yuko nzabaha ubwami bityo rero nta mpamvu yo gutinya mufite kuko so wo mu ijuru arabasezeranya kubaha ubwami muri umukumbi mutoya abenshi bavuga ko banankunda banze kunkurikira abankurikiye ni mwebwe muri bake muri umukumbi mutoya ariko ni jyewe mwungeri wanyu kandi nubwo muri umukumbi mutoya bwose ntimutinye kuko mufite amahirwe menshi cyane kuko data ari kubasezeranya kubaha ubwami bityo kuba muri umukumbi mutoya ntibabere ikibazo icyangwa ni uko musezeranijwe guhabwa ubwami iri jambo ryafashije cyane kuba ari umukumbi mutoya ntacyo bitwaye icyangwa ni uko umukumbi mutoya uri gusezeranywa guhabwa ubwami muri bakeya mukurikiye Yesu muri bakeya mwahisemo kuguma mu gakiza muri bakeya mwemeye guhangana n'ibigeragezo bibakikije muri bakeya mufite n'abarwanya benshi impande zose muri bakeya satani arwanya amanywa n'ijoro muri bakeya mwahisemo gukurikira Yesu ariko mwamukumbi muto mwe Yesu niwe mwungeri mwitinya kuko musezeranijwe guhabwa ubwami iri jambo ryafashije cyane niba ubarirwa mu mukumbi mutoya ibyo ntibikubere ikibazo icyangwa ni uko usezeranijwe guhabwa ubwami tugiye gusenga Imana urakoze mwami Yesu umukumbi mutoya warawemeye kandi warawishimiye kuko wavuze uti nubwo muri umukumbi mutoya ariko data abasezeranyije kubaha ubwami ndakwigeze kugira ngo umuntu uri kumva ijambo ry'Imana uyu mwanya ye kwisuzugura ye kugira ubwoba
ye kwiga yakaboneka mu mukubi mutoya ye kwiga yakaboneka mu bantu benshi cyane bagihogera ye kwiga yako ari mu mukubi mutoya kuko uri kuvuga ngo uyu mukubi mutoya ufite amahirwe menshi cyane kuko uri gusezerera mu ubwami irije mu mwami Yesu ndakwiza kugira ngo uriherekeze rikomeze umuntu wese ubona abarirwa mu mukubi mutoya yumve ko atahisemo nabi ahubwo yahisemo neza kandi ko ari mu mwanya mwiza kuko ari guhabwa isezerano ryo guhabwa ubwami byambajwe izina rya Yesu amen Imana yabahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibya I see.